Kwa shahari yangu ni chachashizi. Hauko sari jisigai? Yesu nsubishi chimu bia mubashishi. Yee, hey, chono shaka kukubgira nukufuwa ngo. Mubinu bjo se na achuna chinga jihari. Nugu hawele kurize. Haku mundu jiru bgenja. Yeo, bgenja kwa nda ufite penda ufite bgenja. Liko mionza kujira ngamba ilgo papaka nyishurira. Higa ngamera ngaba andi. Wana nae kwa mfite bgenja kurushu kwa mfite mungu. Aliku mungu chachibazo mbashishi. Uchimba jari ngu kwa ambe. He, ukuna chigusu bizi. Kwa ambele bani yae, kwa mafite ngubi chifejuru. Jee kwa chifejuru we, aliku wanzera mambu sikeo shiri jizibishimi. Nuku biteka kwa ambele. Uya naa karibu yunga limbu ze. Ahubu wa mutsi, mkiru honi yemi ni mutu unu tukunishu chani. Harimu, gutereta, uweisha, unu mutu unu tukudu suporari, uzu dupare ya demba ne. Mbesha. Ora tuuzi. Kwa nzira kujina ama? Nzi kujina ama uwe. Guzichi, uzina gutereta, niko sharika ngubazi. Vivanyu mchara wajuje kushakichi. Akazi. Naone nda kugaburi ya yajari nusurowa arabji njaba ichiru. Nao nutanje gutere. Ani ya shaa hundi tukumvikanyi. Nine warangia ngoni mba chaa gukora kazi neza. Ngomba kuiri nditabi, inzoga, isheri, ndetse nindaye. Ariko! Awa kwa gawashizemu. Mfabuga wujibgacho. Esi yu terewa narunguna techeriz. Esi zonda ya zuzarichi. Kwa nine waha uzaraba sori ni ngumi. Ariko bo. Wahindu ichi ichiro. Ega boss, ijambu indaya na gariribi. Kukumifa kuunchinga. Kurara. Kurara. Ulukubyumbu. Nago kani nagura ko kugiza ubu ngubu kuri inose nta muntu wabugeje kino gihe atararara handi hano hatari wabo niba ko kahari anerwe bivuze ngo abantu twese turindaye nguhere wowe boss wanje kuko angaho wasiwanje nuko ndesho n'uruzuru runini bivuze ngo urindaye nkuru ariko akasaka 10 bahu indaye niwe uvuga ibyitaza umva ngamenye tugambo n'ubwenge bwinshi ubundi umbwire ibikenewe nze ko ari byo nza gushaka oke reka mvuge bice muri byinshi umunyu ibitunguru wapi za seleri zarashize urumva amakara ntaya hari mayoneze nayo nuko nguko yaba amavuta yo kwisiga ndetse nayo kurya yarashize rakirete yaravunitse umweyo warashize nubwo ubonanga uyu ni muri toilette rewe umweyo muri toilette nka kubushe muri sabo kirenza kuri ibyo ngibyo amajerekani yose yaramenetse nibyo gusa oya hari nibindi nuko mvuze bikiye kugira ngo utaza kubyibagirwa ibi ni nzaba mbikubwira niko sha wowe zingana n'ubwongo bwanjye uko bungana uburyo ugomba kugenda ibigomba kujyamo vugishwa se nibisigaye ariko boss nyamara nari mworohereje nuko ye nguranyorohereje uranyorohereje se namafaranga byibuze umaye unaza kumvana make nze kongera vugishwa se ibyo vugishwa nigendera oke nimba ruko bimeze reka none mbikubwira byose mbikubwira aha nta majyana hari nta sabuni hari nta korogati hari nta kamambirizi hari nta jagi hari na bikombe bihari nta matasa hari na myuki hari urumva none rejo bundi boxa zawe zose ko nazifuza ari zirindwi zose zase zicika nako nta nubwo nazifuze umve ngo nabaye nziziteka mu mazi zihita zicika umve ukuntu zari zishaje ako se nawe umubosi nkawe wipfura gura boxa aho zigura ukazambara imyaka ine si nibyo gusa kuko n'inkweto zawe nazo zaracitse saba nabyumvise gusa ndumva wafateho nkawe uri guhigura imihigo wahize gusa ni ibintu wavuze atari ngombwa n'ibiri ngombwa kandi niwirengagize ko aribyo wangije ugomba kuriha ya boss ubwo ibyo bintu wabutangiye bya bimemeze ngo nka bimwe byo gushakira matateza ku kimasa urumva naza kwishyura yo nkuye ariko ye ako se boss tutabeshye koko nk'umuntu wize uburebye amafaranga umpemba ukasemo yarakire turumva nasigara n'iki koko twarabyumvikanye ko icyo uzajya wangiza uzajya ukishyura siko bimeze ako mu byo navuze nta kimwe nigeze mvuramo cyangwa ngo nice bimwe byarashize ibindi birasaza okay nimba ruko bimeze reka duhere ku byashaje zana hano rakirete ako boss waretse kuruhanya koko ko niyo rakirete turi kuvuga gahini kayo kare gasigaye nako kangana gutyo nako narenga canishije imbabura ni mugoro ubwiyo si mitkuzanye oya rwose boss oya rwose nubwo wenda nkurusha umutwe munini ako ndusha ubwenge n'amafaranga so numvise ko ibura ari byinshi bimwe ndabizana ni mugoro ibindi nzabizanijwe gusa nubifata nabi ikizakubaho nawe ndabizi ko nzakorera mu ideni sana nacyo ndagiye ewa sana nase ubwo boss urumva ko gwa nabyo ko tuzi kumuhereza iki ko nta kintu kimwe kiri ye wumve ko nani cyaraye mu nkono uze kumaza icyo afata icyo ari cyo cyose ujye kuri butiko wabwiye ko nza kwa amafaranga nafi sana ikindi kandi ntuze kuzana twa tugambo twawe tudafite umutwe n'ikibuno yewe ndifata aho umura rwose umunwa wanjye nago uri buncike eh goko sinjye wahera siko gusobanura boss wagira ngo mba ndi kwatura ibyaha Thank you.
Kadogo. Njye wari kuvugisha. Umvaga se ninde wone ndi kubwira. Ngo iki? Subira mu numva. Ngo nyise ngo iki? Ngagaki? Kadogo nyine. Nese siko bambwiye witwa? Cyangwa wakoze wo mu rugo bikigari ntaga ariko mwe. Oh shit. Naho zakajya se zakobwa zo zitwa ngukira. Akose ni ibiki? Ubundi hari kosa nkoze kukwita gutyo. Si bijyanye n'akazi ukora se? Cyangwa ntaga ariko witwa? Umva rero mubwire we madamu. Nubwo nazi icyo upfara na boss. Na boss ubwe ku giti cye najya mpamagara icyo kizina. Njye wa nitwa Mr. Patino. Akazina kakabyiniriro bakanyita nzobe ya rugaju. Wagerageza kongera kunyita za kajyasi kadogo. Tugahita tubyenga iminyagara wowe. Ego komana. Ndabona urakaye da. Ntarakara se ntarakara. Kereka nka buri ntara yumvise uyita imbwa kwa kumva uburibwe mfite. Aha. Cyakora nimba nkubabaje mbabarire da. Gusa hari akantu gato nifuza kukubaza. Akantu gato? Gato rwose. Gato ndagufasha ariko niba ari kinini. Ntacyo nkwijeje pe umuntu arimenye. Ko kwa kabiri ntabwenge mpamfite ariko ari nko kuwa mbere ikivejuru wowe. Okay, ibyo tubireke. Ugiye urota ariko nawe urasetse. Ubusa ari umuntu utarota none ngo ngiyebe ndarota nkanakabya hanyiroteraho. Biki cyo nari nshatse kuvuga nuko njya ndota nawe yemeye mu mujyi wa Kigali ariko simbivuge kuko bahita banjyana indera bavuga ngo nasase kandi kuko nange mitekereje nitambona kuko kumba nasase. None se ubundi ugiye umenya ibintu byo gusobanura inzozi? Inzozi yego sinjye amenya byinshi ariko nagerageza nyine umva ko nubyagenze naraye ndose ndi kurira umusozi umusozi wumye koko noneho inyota iranyica uri kumva ndazamuka wari muremure bishoboka byose ndihangana ndawuzamuka mpaka wose nkurangije uri kumva ngeze hejuru nahasanze ikintu cyitwa zahabu nyinshi koko n'amazi mbabariye umbwire Cheka batakumva uko byara cecek. Usko wabari rwirenge. What? None se hari kosa mvuze? Ako siko utazi uyu mugi? Ibyo se uvuze ni ibiki? Umva ntago wemere kurota inzozi z'abakire ukenye. Ko watuma ubukungu bugwa? Ibyo se uvuze ni ibiki? None se hari nka miliyoni 10 ufite kuri konti? Oya. Hari ni sambu nini ugira? Oya. Ah, bura rero nibyo nakubwiraga. Inawe wemere kurota inzozi bijyanye n'ikiciro cyangwa kuko dufite ibyiciro byinshi bitandukanye by'inzozi. Urugero, nka gitifu w'akagari ashobora kurota yabaye nka gitifu w'umurenge. A ministry ashobora kurota yabaye nka president. Ariko nka mudugudu kurota yabaye nka president. Bumbesha. Bagukubita bambaye ubusada. Hey, se nuko bimeze? Shabura rero niwongera kubirota. Jutokesha mu izina rya Yesu. Kuko bura n'abazimu biwanyu baba bari kukurusha kugira ngo ufungwe. None se nimba narose inzozi z'abakire? Si bya bikimenyetse Imana yaba yampaye? Cyuko ngiye kuva ku cyavu nyine nange nkicana n'ibikomangoma. Ibyo biba muri filime gusa. Wowe wabona intare iri gutera story ni hene? Ubonye ibyo bintu bikunze wamenye ko nibyo byakunda nabwo nko mu myaka nk'iryitanu yewe nimba ruko bimeze reka tubyihoreye shano kuri pe yewe nuko byiza ese ubundi ruko amazi nkubaze nta kintu cyo kurya kiri hano ko numva inzara imereye nabi cyane sha hano rero twibona ngo tujye dusigaza nyine twese tubirira rimwe nyine twari kuramutse igize ikintu ushaka wahita numa nkajya kuri ka butika no hirya nkatanga kuzanira akantu keneye nese wajye ukanze na basi nk'amata yenda nirindaza eh musa n'amata nirindaza sawa sawa nacyo mu bijangiye guta nihuta ako ziranzuze yewe zihorere pe ushaka kuducira urugi yewe restore yo kwa kasamagera mwana ko umuntu uvuze numva namuzi yewe kinguru yasanga unzi mwana ubwo ntago uri muri babateka mutwe bagurisha intekerezo z'abantu kuburyo ushaka kunsinziriza nkabyuka nsanga ibintu byose byari mu rugo wabigurishije yewe wegira impungenge ni yacu ti yawe yakubwiye ko bosi wanyara kuri yego ese ni wowe koko yego ni jewe mwana umva sha reka nze ngukingurire Chakuru wagira ngo rubizi neza Imana inkuru zari zingiza ngazara mbyimbije nenda guturika pe noneho nzigi kuzira igiye gusa bwo kuba natinze umva aho none ngufite story karahabuta kagose ndahera kuzahera ere kuri zo muri karitsi cyangwa mere kuzaboze eh okay tugende twicara zimbire twicara hano neza sasha reka mfunde wone nza tuzivuga eh
murukunje murukunje kagira inkuru rero hituma ikintu byari bimeze cyo umuntu murukunje cyamva reka nkubwire ejo bundi nta nakazi nari mfite noneho mita nishira ku myaka udonyishize ku myaka mbe ndatse mita mukora nakakanunsi kakabuga kacu kari munsi y'ibiro by'umudugudu wacu ubwo mberera manutse singeze munsi ho gatuye nsanga barimo match y'umudugudu wabavuza nduru ndetse n'umudugudu wabakimaze nora kukanye kora kurumva umudugudu wacu wari utakinye mita njye mu bafana bo mu bakimaze bazange inkuru zari zemo nizi ngo yererere ngo rererere ngo henge henge kumva numva batangiye kuva ngo urabona ngo uramu kapiteni ngo mu bakimaze ngo ni mwiza ngo ni boga ringa abakobwa baramukunda ngatsinda ibitego none uhunga iby'imitwe ngo ntajya bigusha mbaza ngo ni bice byahise bibi ntabwo nsobanukiwe neza ni bice byabaye umuntu uri kundya nuko nyamusore rero ubwo ngubwo araje nka kongwe aza kukibuga ari n'uwanyuma mu gakoti k'agatariyani kamwe ku mugwego rwo hejuru mbasa ngo babigenze bite noneho araza asanga abandi batanye no gukora utwitozo duke duke nyine ko kundi bashobora utuntu tw'utubaro ubwo ndiye ndi handi mu bafana abakobwa nabo arabazi ukuntu babahi ngo yego yego umuhungu dukunda ngikize ugereze wi urabizi nawe umuhungu ntibajya ku ruhande mu kibuga sasa rero reka bazatangire bakuremo imyenda abakuyemo agakoti kwema agakoti agashyira ku ruhande abayambaye jezi abandi nabo ngo yego dutsindire nguki urabaza abakobwa ukuntu bashya ubu biza aho ngaho ubwo rero negeranye n'undi mukobwa shaka ufite n'utwuntu twize nkabona reka umwesha ubu biza wemvuga ati ariko reka mbe ngutegereje burabona naza guhusha nk'igitego urahita uba uwanjye noneho reka rero azagera no ku mapantaro mbona abagenzi batangiye gukuramo amapantaro nawe atangiye kumanura dore ngo aramanura ipantaro ya papapa uzi ibintu byahise biba twakubise uko ni inkuru itagira amazi da mutipe si turebye ku kibuno cye navuga ati uyu muja amashobora kuba atana amazi mbega ntaheruka kwitabaza banze yarabaye kuga nk'icyenda na rimwe mbega toni y'amapa byinabonye ariko nawe ntukeruye ngo uvuge ibintu byose bayita amazirantoki cyakora ntumbi buriya nyina aramureba akavuga ngo ndakujije umva hakuze ibindi ariko ubwonko bwe bwaragwingiye umva noneho reka nkubwire reka nkuhe inkuru rero nanjye niyemere ku mukobwa ngo ndatwika nawe narangiza mbwire ngo ndashaka kukugerageza yee kagira inkuru rero ntumbwire ko wirangaye ariko se reka nkurangirize inkuru yanjye mbwira numve nyine nahise numva umukobwa akomanze nanjye umusore ndakingura utubizu ngo narindimo ndabibona ukuntu wambaye cyane ashaka ariko se wowe ubaye ndabona navuga ukimajina ibitabaye ngo iki ntumbwire ko wiraje inyanza abandi barashobora kugira ngo babanezeze noneho ngo unywe cyakuze urambabaje pe mwana ndumva udashaka kumva ibyabaye reka nigende uyu akose akose cari ubu ni se ubundi uri mu biki wehuye rwose mbabara wigende kugiye utarangije iyo nkuru kuri ku imana ntakubashye narara nabi ubundi se wigiraga ibiki nyine naramuhobereye ku buryo buri gice cy'umubiri cyasuhuje ikindi koko se umva namwicaje ku kabaraza umva sha wabuze kumubwira ko nanewe ufite muri saro ngo muganirire mu cyumba urongera urasubiriye aya komenti nyine mba nteye ku gikorwa cy'ububwa wakoze ntacyo nyine komeza numve umva umwana twaragiye turicara turarebana nawe arandeba ariko mbura icyo kuvuga buri cyo gukora neza neza ariko byarangiye muririmbi cyakoze ababivuze kuri ngo imboga zibona abana waramuririmbiye se wiyumvagamo medi cyangwa hari ukubeshye ko urusha imitoma melodi nyine yaranyegereye uko akomeza kunyegera igitima kiradunda ngo pi ngo pi ngo pi kitadunda si urumva cyabuzwe n'iki kudunda uzi yaba ari nkanjye nari kumwegera nkamwegera kugeza bizibyunzwe bici naho ubundi se buriya muri worship team turaririmba none uzi ku gatuti imbere umva ceceka byihorere ngewe umva imbere cyane mba nyoboye barambwiye ngo uherutse no kubadirije yego man iranka rye naribonye mbyarira oya mwinyo bya di ukomeze icyo kiganiro mwayi murimo ubundi uretse kumwifatira ibyo bintu wavugaga we wabikora akomwe murankinisha ukiga ko ari iki cyangwa uyu mucyaro ngiye ne leta n'inka zikanyemerera naso nyine icyo nshaka kubumvisha ko ntari agafuka imvugo rimwe reka mbareke nigire mu byanjye kira cyane nicyo bosi yihemba caca kashani njye wagowe gute se wumve ngo nsinzira umwe muri barushye si ubwo buzwa n'iki gusinzira kandi uba wariye wanahaze nyine iyo wamaze kurya twese tuhita tujya kuryama
ariko iyo bakimara kuzimya amatara bikurikiraho nubwo biyimbaze nanjye simbizi ndi umwana biki simbikubaza ahubwo ari byo nshaka kumva ahubwo mbwira ibiki bihita bikurikiraho noneho rero iyo bamaze kuzimya amatara nimba muri kiriya cyumba cya bosi na mabuja ahita aberamo patrouille njya kumva mwumva televiziyo iricanye radise yiyongezamo volume mwumva telefoni zikubise hasi amatara araturitse ese none ibi ni ibiki bigiye kuberamo hariya kumva kubera ko nayimba nabizi ndicicikira noneho kiriya gikobwa rero cyo njya kumva mwumva gifise kizana urujwi nk'urwa kikongo njya kumva mwumva ngo jizo be ngo jizo hani ngo ubuse koko noneho jizo rero abameze nk'ihene yakubiswe n'amashanyarazi njya kumva mwumva ngo pe ngo ndi gusabuka rero barimo barasabuka Ngongwe ibintu uvuze wabisubiramo mabuja wamba barengizingira ibyanyu gataha